ese ubwo butekereza iki? uzi ko nabizi se? nicyo nicyo cyatumye ntakuretse ko mbizi neza ko niba modoka iri kumutwaramo aribyo yayikuguriye. rero gira ngo umuhereze agafunzo kayo mbere yuko agatise umucika. yego ntahagarara mu mbago mbwira uti ubona ndi umusazi. ubwo nazigira mbona umuntu umugabo umeze nkawe cyane ukuranangaza pe. ushobora kuba utanze inshuti. nawe ni umuntu umeze nkawe mu kanya gatoya. ushobora kuba arangaha mu kanya gatoya pe. kuko ushobora kuba utanze bebe. ubu ni umuntu nkawe mu kanya gatoya n'ejo. rero ntuzigenda ngutekereza bwa kabiri ko uri umudasamburwa. ubundi se ko nigeze nkubereye buri kimwe cyose, buri tagenda gute nkubereye gusa? akwera ubusa buriya. ibizi sinshobora kukurira inshuti. nta nubwo nakwibeshya ngo muri bitose kubera wowe. kubera kuri guhari umufasha gusimbuza ibintu byoroshye pe. Beyonce ati gusimbuza ibintu byoroshye cyane. niyo mpamvu numva ko nyiryaho. mwumvise namwe. ati buri kimwe cyose agisanga hariya mu kakarito kari ibumoso bwanjye. rero ntuzigenda rimwe tekereza bwa kabiri ko umudasimburwa. ugomba kuba utanze. ushobora kuba utanze inshuti. naba ndi muntu nkawe mu kanya gatoya. inshuti mu kanya gato ashobora kuba arangaha pe. ugomba kuba utanze. inshuti. naba ndi muntu nkawe munesho pe. uzigenda rimwe utekereza bwa kabiri ko wabona na rimwe ntuzibeshye pe. ushaka kuba utanze. inshuti. naba ndi muntu nkawe mu kanya gatoya. ashobora kuba arangaha. rero ndakwinginze fata ibintu byawe rero ubizi njye nawe turangizanyije. kubera ko nibwo buriri bwashatse kuryamaho. nta kundi nyine. rero ntuzigenda rimwe utekereza ko ntagusimbura.